Bavandimwe, nshuti, ndabashuhuje. Ni Dr.Niyitegeka Theoneste, umuvandimwe wanyu, akaba umuharanizi w'uburenganzira bwa muntu, nkaba ndi n'umuganga. Nongeye kubasuhuza babwira nti amahoro y'Imana abane namwe. Uyu munsi rero nongeye kugaruka ku bibazo biri mu magereza, babwira nti mwese nimuzamure ijwi tuvuganire abo bavandimwe bari mu magereza. Ubushize nababwiye ko iminsi mikuru irimo kwegereza, nkaba ngira ngo mbwire abafite abo bavandimwe bari mu magereza barebe ko baboherereza agasukari, babohereza amafaranga yo kuzagura uturindazi, babohereza amafaranga yo kuzagura umuti w'amenyo n'utundi tuntu bakeneye, nabo bazishime mu minsi mikuru. Bavandimwe nshuti rero, nimwibuke ko umuntu uri mu kaga akeneye umuba hafi, n'ababishoboye muzabasure aba bavandimwe bari mu magereza kugira ngo babashe kubona inyunganiramirire. Nimufate ikibazo nk'aho ari icyanyu, kandi mwese mumfashe kuvuganira aba bantu imbere y'abayobozi b'iki gihugu, babafashe kubona ifunguro rihagije kandi rifite intungamubiri, babafashe kubona umuti w'amenyo, babafashe kubona isabune, babafashe kubona inkweto, babafashe kubona imyambaro n'ibindi byose umuntu akenera muri iki gihugu. Cyane cyane abagore bakeneye ibikoresho bigezweho igihe bari mu mihango. Uyu munsi rero ikiganiro ngira ngo tuganireho, maze kutabariza abo bavandimwe, ikiganiro ngira ngo tuganireho ni ikijyanye n'imbabazi zihabwa abanyururu bakatiwe. Mu magereza menshi abanyururu bakatiwe bahabwa imbabazi bitewe n'icyo itegeko rivuga. Itegeko rivuga yuko uri munsi y'imyaka 5, bivuga igihe ahabwa imbabazi, n'urengeje imyaka 5 nabyo birasobanura ahabwa imbabazi ryari. Aha rero nkaba ngira ngo nsobanurire abanyumva yuko akenshi abanyururu bafungiye amagereza baravuga bati turasaba, tugategereza, tugaheba, igihe kikarinda kirangira tutarahabwa. N'ubundi gutanga imbabazi ntabwo ari itegeko, ariko byaba byiza yuko bisobanuka ninde uhabwa izo mbabazi. Izo mbabazi ninde utazihabwa, n'uwasabye akajya amenya n'impamvu atahawe, kubera yuko abenshi n'abanye nabo turaziranye, baba bavuga bati twebwe turi amasake, turi inkoko, barimo kwicyurira gusa ingagari. Ibyo rero wenda bakaba babona yuko abaciriritse, abakene badahabwa izo mbabazi. Bo baravuga bati ijambo ryacu ntabwo rigera i Kigali, turahamagara ariko turandika i Kigali ntabwo batuzi. Aha rero nibisobanuke yuko hari ibyo bagenderaho, hatagenderwaho nuko baba bakuzi cyangwa batakuzi. Bisobanuke neza, amategeko asobanuke. N'utahawe izo mbabazi nawe amenyeshwe icyabiteye. Icyabiteye rero ntabwo bajya bakivuga. Akenshi baratubwira gusa ngo imbabazi kuzitanga ntabwo ari itegeko, ariko niba atari n'itegeko bishobora kumenyekana impamvu ki atazihawe. Aho rero ugasanga bakeneye ibisobanuro bihagije, kuko mushobora kwandika muri nk'ibihumbi 2 muri gereza, cyane nk'iriya Rubavu nari ndimo ya Nyakiriba, ariko ugasanga ubushize abazibonye bari 110. 110 rero handitse abantu za 600 cyangwa barenze. Baribaza, ese iyo bagiye gutanga imbabazi hari umubare batarenze bagenderaho, cyangwa hari ibindi bagenderaho? Nanone hari abandi bamaze imyaka 20 muri gereza, barakoze nk'ibyaha nko kwica umuntu n'ibindi nk'ibyo. Baravuga bati
twebweho baratwibagiwe, bati abahabwa imbabazi gusa n'abakatiye abasigaje ukwezi kumwe, amezi abiri, mbese muri make baravuga ati ibyaha bikomeye ntabwo bakunze kubitangira imbabazi. Abagira rero aho bazitanga, abagera ku babishinzwe, nibarebe ko bavuganira aba bavandimwe nabo, bamaze kubona ko bikosoye, ariko bamaze kubona ko bakosotse, kubera ko nawe ntiwaha imbabazi umuntu utari wamenya yuko uburenganzira bw'abandi nabwo ari ngombwa. Nkaba rero komeza kunga ijwi ryanjye mu ijwi ry'abo bavandimwe bafunze, murebe ko nabo hari icyo babamarira mu bijyanye n'izo mbabazi. Cyane cyane ko nababwiye ko abakunze kuzihabwa ari abantu basigaje amezi abiri, kandi bakatiye ku byaha byo kwiba inka, kwiba ihene, gucukura ibirayi. No gucukura ibirayi barabifungira, barahari benshi cyane bafungiye kuba baracukuye ibirayi cyangwa kuba baratemye ibisheke mu kabande aho ngaho bakabyiba. Abo rero bakunze kurekurwa. Nk'uwishe umuntu rero nawe aravuga ati ko maze imyaka 25 mfunze nkatiye burundu, rwose leta yagerageze ntagikandohorera. Nicyo gituma nanjye uyu munsi nakoze icyo kiganiro ku bijyanye n'ukuntu imbabazi zatangwa. Nkaba rero kuri iki kiganiro ari ibintu nagira ngo mvuge cyane, saba yuko utazihawe yamenyeshwa impamvu, uwazihawe nawe agashima Imana, noneho hakajyaho ubundi amategeko abivuga arahari yuko ngo uwujuje ibi n'ibi bagomba guhabwa izo mbabazi. Ariko baravuga bati turabyujuje, kuki tudahabwa? Kandi batubwire impamvu tutahawe. Murakoze rero ko bamwamurikiye, kandi mufashe kugira ngo tubwire abavandimwe, abayobozi badufashe kugira ngo nabo ngabo babone nabo imbabazi. Ikindi ngira ngo tuganire uyu munsi, nkuko nakunze kubivuga, muri gereza hariyo abantu benshi bafunze. Turaganira ku mpamvu gereza zicucitse zirimo abantu benshi. Ubushize rero babwiye yuko igikunze kubitera cyane ari uko muri gereza, ari uko abanyururu ari benshi, abacamanza bakaba bakeya. Ariko harimo n'izindi mpamvu. Izindi mpamvu rero uyu munsi ndi buvuge nabashije kubona mu magereza zibitera, ni uko hari ibyaha byagombye ubundi kurangirizwa ku bwumvikane hagati y'abantu, ariko leta niba ariko yabigennye ntabwo navuguruza leta. Nk'umuntu wibye ihene, wibye agatama, wibye igisheke, akajya kurangiriza imyaka 5 muri gereza kubera ibisheke cyangwa ibindi, abacamanza nibo babyiza, ariko nibo babizi. Iyo gusa nasabaga ngira ngo munyumve, wenda barebe ko ibyo bintu nk'ibyo ngibyo bajya babirangiriza mu miryango cyangwa ahandi babishoboka. Ikindi cya kabiri gituma amagereza yuzura abantu, abenshi burya bajya kuburana nta bavoka bafite, kandi nta n'amategeko bazi. Ubundi byagombye ko umuntu wese ujya imbere y'umucamanza yagombye kuba afite umwunganizi, ariko mu magereza nk'aho nabaye, abunganizi iyo udafite amafaranga ntawe ubona. Kandi ikindi cya kabiri, abantu bafungiye mu magereza benshi ni abantu bari basanzwe akenshi bibera n'ubuzima butabasaba ko bagira ibyiciro, kuko hari abantu muri iki gihugu batari mu byiciro. Ni abantu batagira za mituweli, ntibagiraga ibyiciro, ni abantu mbese biberaga aho ngaho gusa. Abo rero bikaba bisaba yuko haba komisiyo igomba kuza hari ikabashyira mu byiciro kugira ngo babone abavoka. Barababwira bati nta byiciro mufite. Ubwo rero niba adafite icyiciro, arimo yiberaga gusa mu giturage atari mu cyiciro, nta mwavoka azabona. Iyo bandikiye gitifu w'umurenge aturukamo, arababwira ati uwo muntu nta cyiciro agira. Kuba nta cyiciro agira rero bituma atabona n'umwunganizi. Ndasaba rero ko icyo kibazo cyakemuka, umuntu wese ufunze, aho kugira ngo ajye muri cya cyiciro cy'ingagari n'amasake n'inkoko, akajya, ibyo ni ibyiciro bya gereza byo hagati y'abanyururu baziranyeho. Ahubwo noneho ahabwa icyiciro cyo mu giturage, nk'uko bahabwa abandi bahawe ibyiciro
niba ari umukene rero ahabwe n'umwavoka. Abasaba urugaga rw'abavoka rukurikirana iki kibazo, kuko abantu barimo guhera mu magereza kubera ko batabonye abavoka, kubera yuko batabonye umwunganizi mu mategeko. Nakomeje gusobanura ibijyanye n'imfungwa n'abagororwa n'akababaro bahura nako, n'ibiribwa navuze bidahagije, n'ibindi bibazo byinshi cyane. Ariko reka turebe icyo Bibiliya ivuga ku bijyanye n'akarengane cyangwa se ku bijyanye n'imbohe, arizo twebwe twita abagororwa cyangwa imfungwa cyangwa abanyururu. Mu Baheburayi igice cya 13 umurongo wa 3 baragira bati, muzirikane abari mu buroko nk'aho mwabaye imbohe hamwe nabo. Barashaka kuvuga mbese yuko mwebwe namwe nimwisanishe n'imbohe, mwiyite imbohe namwe muzazifasha muvuga muti turafasha twebwe ubwacu. Reka nongere mbasubiriremo icyo Abaheburayi umurongo wa 3 uvuga. Abaheburayi umurongo wa 3 igice cya 13 umurongo wa 3 baragira bati, muzirikane abari mu buroko nk'aho mwabaye imbohe hamwe nabo. Mbese ubwo murisangisha nazo rwose pe, muvuge muti ibyo turimo gukora ni nk'aho ari twebwe twaba dufite ibibazo. Uretse ahangaha mu Baheburayi baravuga ibijyanye n'imbohe, bakunze kubivuga ahantu henshi, nko mu maganya ya Yeremiya. Reka mbarebe icyo bavuga mu maganya ya Yeremiya igice cya 3 umurongo wa 32 kugeza ku wa 36. Naho bavuze ku bijyanye n'akarengane, bavuga no ku bijyanye n'imbohe. Baragira bati, ni koko Uwiteka arahana ariko akagira imbabazi, akurikije impuhwe ze zitagira urugero. Ntanezezwa no gucyaha abantu cyangwa ngo agambirire kubababaza. Murumva yuko Uwiteka aravuga ati, igihano ntabwo ngambiriye kubabaza, nta nubwo ngambiriye guhana, kandi ngira n'imbabazi. Uwiteka barakomeza nanone barakomeza bakavuga bati, iyo bakandamiza imbohe zose z'igihugu bagahinyura uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu maso y'usumba byose, bakarenganya umuntu mu rubanza, ubwo se uhoraho yaba atabibona? Aha barashaka kuvuga ngo abarenganya nibihangane, ibyo kurenganya abantu babireke, kuko bashobora kuba babikora batazi ko Uwiteka arimo kubireba. Kandi Uwiteka yanga akarengane, akanga n'abarenganya abandi urunuka. Uwiteka yifuza yuko twabana neza, tukabana mu mahoro. Mwumvise rwose muri iyi mirongo y'amaganya ya Yeremiya ukuntu Uwiteka yabisobanuye neza. Yasobanuye ibyo yanga, yuko agira imbabazi, akurikije impuhwe ze zitagira urugero. Mureke rero natwe tugira imbabazi gusa, abantu ntibahere mu magereza, ahubwo tugira imbabazi tugendeye ku byo Uwiteka yavuze. Kandi Uwiteka yarakomeje ngo ntanezezwa no gucyaha abantu cyangwa ngo agambirire kubababaza. Aha niho ijambo rikomeye riherereye. Abenshi rero burya babona umuntu agiye muri gereza bakavuga bati, niyumve nawe uko bimera. Oya, Uwiteka arabyanga. Uwiteka ntiyagambiriye kubabaza abantu. Bibiliya nanone yarakomeje ivuga ku bijyanye n'imbohe, ivuga no ku bijyanye n'akarengane. Cyane cyane reka turebe muri Bibiliya muri mwene Siraki. Muri mwene Siraki igice cya 13 umurongo wa 3 baravuga iki? Baravuga abakene bigenda bite, abakire bigenda bite, kuko burya kenshi ibyo byose usanga abakene aribo bakandamizwa, usanga abaciye bugufi aribo bakandamizwa, usanga mbese abakire ntacyo bibabwiye. Ariko se Bibiliya bivuze biki? Nkuko nabibabwira muri mwene Siraki igice cya 13
umurongo wa 3 baragira bati umukire arenganya abandi akaba ari we urakara. Hano iyo dukunze kuvuga ngo umukene n'umukire muri Bibiliya, n'umunyantege nkeya buriya tumushyira mu bakene, niko tuvuga. Noneho umunyantege n'abanyururu burya n'abanyantege nkeya benshi, nako ntabwo ari benshi, ni bose, kuko iyo bagiye muri gereza babaye umunyantege nkeya. Aha rero baravuga ngo umukire arenganya abandi akaba ari we urakara. Barakomeza bati umukene arakandamizwa akaba ari we wihohora. Murabyumva rero, baragukandamiza ariko bakubaza batese bimeze bite, ntabwo wavuga ngo ni bibi. Uvuze ngo ni bibi byakubera akaga gakomeye. Urahindukira ukavuga uti nyakubahwa, nta kibazo gihari, nyamara uba wazahaye, uba washize, uba wababaye. Nk'ibyo bintu byose nagiye mbabwira, akarengane karimo n'akababaro, ariko Bibiliya nayo mwumvise ko yagize iki bivugaho. Ubu rero Bibiliya ikabivuga iti, ikabigira iti nimwitonde, mwe kurenganya, cyane cyane mwitwaje ko muri abanyengufu, ngo murenganye abanyengufu nkeya. Abanyengufu nkeya nakunze kubagereranya n'abanyururu bari mu magereza, kuko burya babaye abanyengufu nkeya. Bibiliya nanone ntabwo yahagarariye aho ngaho, yavuze byinshi ku bijyanye n'akarengane. Bibiliya yavuze byinshi ku bijyanye n'imbabazi, twamaze kubivuga imbabazi zihabwa abantu. Bibiliya yavuze ibintu bitangaje cyane. Bibiliya yarakomeje, nko muri Izayi igice cya 61 umurango wa 1 kugeza ku wa 3. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo muzabisome pe, muzabisome, ntibizababere ibyo muzata mu nzira, ngo ya muzabisome mwumve uko bimeze, cyane cyane ko ibi byose mbavuga ari ukugira ngo mubashe kwitwara neza. Izayi umurongo wa 61, igice cya 61 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3. Baragira bati umwuka w'Uhoraho urantwikiriye, kuko Uhoraho yantoye akansiga amavuta. Yanyohereje gushyira abakene inkuru nziza, komora abafite umutima wamenaguritse, gutangariza imbohe ko zibohowe, n'abapfukiranwaga ko bafunguwe. Ibi turabisoma muri Izayi igice cya 61 ku murongo wa 1. Ariko barakomeza nanone bakagira bati kwamamaza, umwuka w'Uhoraho urantwikiriye nk'uko nabivuze. Bagakomeza bavuga bati kwamamaza, naje kwamamaza umwuka w'impuhwe z'Uhoraho, umunsi wo kwihorera kw'Imana yacu. Ibyo ni bya bindi ntibabwira byo muri Izayi igice cya 61 umurongo wa 1 kugeza ku gice cya 3. Barakomeza ngo guhumuriza abari mu cyunamo bose, kwambika ikamba abashavuye b'i Siyoni. Bazambikwa ikamba mu kigwi cy'ivu, umwambaro w'umurimbo mu cyimbo cy'ibigunira. Basigwa amavuta y'ibyishimo mu mwanya w'umubabaro, bityo bazabite imishishi y'ubutabera. Aha rero nibyo bavuze muri Izayi igice cya 61 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3. Hano rero baratwigisha uko twagombye kwitwara, ko twagombye korohera abantu, ko Uwiteka ari we uzi ibi byose, niwe wagombye kuba ahana. Ariko mwumvise ko nawe mu guhana Uwiteka nawe yorohera abantu.
ntabwo apfa guhana, ariko ashyiramo imbabazi. Mu gushyiramo imbabazi rero mwumvise ko asa nk'uregeza, niko tubyita. Ntabwo ari uguhana gusa, oya, ni ukorohera n'abantu. Mu maganya ya Yeremiya nanone Bibiliya yagize ikivuga, baravuga mu maganya ya Yeremiya igice cya 3 umurongo wa 32 kugeza kuwa 36. Bavuga iki? Baravuga ngo ni koko Uhoraho arahana, ariko agira imbabazi, agira akurikije impuhwe ze zitagira urugero. Ntanezezwa no gucyaha abantu cyangwa ngo agambirire kubababaza. Ibi twari twabivuze, ariko mbigarutseho cyane kubera ko ari ibyo Uwiteka yakunze kuvuga. Nicyo gituma mbihaye ingufu, namwe ngo muzabikurikirane, mubyiteho, mumenye ko n'abo bavandimwe bacu bari mu magereza ari abantu nk'amwe, maze muborohere, mubafashe, mubabe hafi, bagerageze kugira ngo bagire ubuzima bwiza. Muri make rero icyo nabasabaga ni ukuba hafi abo bavandimwe. Mwumvise ko na Bibiliya igira icyo ibivugaho gikomeye. Imana rero burya niyo itanga umurongo. Nabahaye iby'Imana yagiye ikora, nabahaye n'ibyo yagiye ivuga. Ibyo yagiye ikora n'ibyo yavuze tubikura muri Bibiliya. Igira imbabazi, ikubita akanyafu, ariko ntabwo bigambiriye kugira ngo ibabaze. Namwe rero nimube urugero, mukurikize ibyo Bibiliya ivuga, iby'Imana yatangaje ikora, namwe mubare byo mugenderaho. Aha rero nakomeje kuvuga nti abavandimwe, inshuti, ndabita inshuti kuko abo bantu twarabanye neza, ndabazi, nabo baranzi, akababaro kabo narakabonye, nakabayemo. Nicyo gituma ari bukabagezaho ngo namwe mubabe hafi, buri wese ahamagare mugenzi we, cyane cyane ko nk'uko nakunze kubivuga, iyi minsi iri hafi kugera ku minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani. Ubwo rero muri makeya nicyo nabasabaga. Bavandimwe rero, nakomeje babwira ibijyanye n'imirire. Nakunze nayo kuyivugaho y'Abanyururu. Twavuze ku mirire y'abantu basanzwe badafite ikibazo cy'uburwayi cyangwa ibindi bibazo, ko bahabwa ibikombe 2 by'ibigori, bagahabwa n'ibikombe 2 by'igikoma cy'amasaka kitagira isukari. Nta kindi bahabwa ku munsi. Imyaka yose uzamara muri iyo gereza ni ibyo uzarya, nta bindi birenze ibyo uzabona. Ariko haba n'amazi yo kunywa nayo, ushatse urayanywa kuri robine, yaba hari, nta kibazo gihari. Aha rero uyu munsi nk'uko natangiye kare mbivuga, turi buvuge ku bijyanye noneho n'imirire cyangwa imivurire y'abantu bafite indwara zikaze cyangwa indwara zidasanzwe cyangwa n'indwara zisanzwe ariko twita ko barwaye. Aba bo barya bate? Bitabwaho bate? Kuko hari abantu nk'uko mubizi, mwe mutuye mu giturage, muganga abwira ati uzarya ibiryo bitagira isukari, uzarya ibiryo bitagira amavuta, uzajya ugura imbuto zihagije urye, uzajya unywa amazi menshi meza, cyangwa muganga akavuga ati uzajya urya imboga nyinshi, cyangwa uzareke ibi n'ibi. Iyo muganga bivuze bigenda bite? Gereza irabyubahiriza? Cyangwa umurwayi niwe ugomba kwimenya, akamenya ibyo arya n'ibyo atarya? Aha rero reka tuvuge nko ku ndwara
ya diyabete, ariyo mwe benshi bakunze kwita igisukari. Abantu bafite iyo ndwara ya diyabete rero, muzi ko muganga akunze kubabuza ibiryo bishobora kuba byazamura isukari mu mubiri wabo. Muri ibyo biryo rero akunze kubabuza, cyane cyane bavuga ati isukari y'utubuye ntimuzayinywe, ntimuzarye igisheke n'ibindi byose, imineke, ibintu mbese bishobora kuba byatera isukari kuzamuka mu mubiri. Ibyo n'ubundi gereza ntabyo itanga, nta kibazo kiba gihari. Iyo bavuze ngo ntuzabirye, n'ubundi umunyururu aravuga ati n'ubundi byose ntabyo nabonaga, ati ubundi ni kuzabikura hehe? Ariko hari ibyo bategeka uwo murwayi kurya byihariye birenze ibigori cyangwa ibindi bindi. Umurwayi wa diyabete rero bakunze kumubwira bati mu byo uzarya uzashyiremo n'imbuto izi n'izi n'izi, bakazivuga. Iyo bamaze kuzivuga rero, umurwayi bamuha igipapuro kiriho amabwiriza ya muganga, akakizana akakigeza mu buyobozi. Ubuyobozi rero nabwo, hano ndavuga muri gereza ya Nyakiriba kuko ibyo nkunze kuvuga cyane niho nabibonye. Ubuyobozi buravuga buti twebwe mu biryo leta yandikiye umunyururu, yamwandikiye ibigori bivanze n'ibishyimbo ibikombe 2, leta imwandikira ibikombe 2 by'igikoma cy'amasaka, bati ibyo by'imbuto ntabyo leta yigeze yandikira umurwayi wa diyabete ko tuzamuka. Bati iyo bije, iyo mari ntabwo yagenwe. Umurwayi rero akareba bikamuyobera, akabaho bisanzwe nyine. Muzi ko buriya n'ibigori nabyo ntabwo bakunze kubwira umurwayi wa diyabete ngo azarya ibigori, ko bigira nabyo isukari burya. Ntabwo ari isukari nyinshi nk'iba mu gisheke cyangwa mu mineke, ariko nabyo ntabwo biri mu biryo umurwayi wa diyabete akunze kwemererwa kurya. Ariko kubera twebwe ibyo nkunze kwita mbuze uko ngira, umurwayi arabirya, isukari igahora izamuka, agahora yitera inshinge, agahora nk'ibinini, ngo biterwa n'icyo muganga yakwandikiye, bikarangira nyine umurwayi arembye, amerewe nabi. Kubera iki? Kubera ko ya mirire yagombaga kujyana n'imiti, imirire ntabwo yabonetse. Habonetse imiti gusa, ariko icyo bita imirire ntabwo yabonetse. Kubera ko barakubwira ngo leta ntabwo yiteganya ko umurwayi uyu n'uyu n'uyu azahabwa inyunganire mirire imeze gutya na gutya. Kandi n'abarwayi benshi barwara izo ndwara usanga ari abakene n'ababwiye ibyiciro abanyururu bishyiramo hagati yabo, usanga ari abakene batagira n'imyenda yo kwambara. Hano iyo mvuze ngo imyenda yo kwambara, burya muri gereza y'abantu barimo imbere bambara imyenda isanzwe iyi ngiyi y'abaturage bose bambara. Bya bindi bya gereza rero bita ibitarabandi, babyambara burya ari uko basohotse muri gereza bagiye nko ku rukiko, bagiye kwa muganga, bagiye n'ahandi hose, ariko barenze gereza. Ariko ntibivuze yuko imbere muri gereza umuntu adashobora no kubyambara. Oya, iyo no muri gereza ushobora no kubyambara nta kibazo, ntawe ukubuza. Ariko iyo umuntu afite utundi twenda, nitwo yiyambariye, yambara nyine agakabutura keza, agashati keza, agapantaro keza. Dore ko na hariya muri iriya gereza n'abagamo hakonje cyane, bakunze guhora bambaye ingofero, bakambara n'ibikote biremereye, kuko hariya harakonje kugeza kuri °C 8 hejuru ya 0. Tugarutse kuri iyo mirire navugaga rero, ngo nakari kanyuzemo gatoya. Iyo mirire y'uwo muntu urwaye diyabete niwe ugomba kwirwariza n'umuryango we. Umuryango we rero ukagomba kohereza amafaranga, kuko umuryango we niyo wejeje imbuto zijyanye n'izo yemerewe kurya, ntabwo umuryango wemerewe kuzafata igitebo cy'imbuto ngo ushyiriye umurwayi kuri gereza urwaye diyabete. Oya, baravuga bati uzazana amafaranga uzazigura hano rero kuri gereza. Rero naho za mbuto zirahenda cyane, ni nacyo gihenda kibaho. Agafuka gatoya karimo
inanasi imwe, karimo pome 3, hakabamo ipapayi, hakabamo ndumva harimo na avoka, hakabamo na twamara kurya tugera kuri 12, hakabamo n'ibindi bita ibikonfitora aribyo purene di Japon nka 12, kagura 6,000. 6,000 rero ntabwo ari buri wese uzabona ayo mafaranga. Nicyo gituma ari uwo muntu w'umukene warwaye iyo ndwara ahura n'akaga bikamuyobera icyo gukora, ahasigaye akavuga ati Nyagasani ambe hafi, agahora asenga, yageze Imana abona umusayidira, akaba yabona imirire. Ariko ntabwo bikunze kuba ko abona umuntu umufasha muri iyo mirire. Yego rero byari bya diyabete. Nkaho ku bijyanye n'izindi ndwara rero tuvuge nk'indwara nk'abafite indwara ya sida, nabo muri gereza biragaragara ko hari abantu bafite iyo ndwara, baravurwa, bahabwa imiti igabanya ubukana, byagera ku mirire bikaba ikibazo. Ariko abafite imirire iringaniye, uretse ibyo binini bahabwa, hari abashobora guhabwa nk'igikoma cya sosoma rimwe na rimwe, ntabwo gikunze kuboneka, ntabwo ni imboneka rimwe, ni nka rimwe mu kwezi agakombe, umuntu bamuha agakombe, cya gikombe naberetse bamuha igikombe, cyangwa hari igihe bashobora kuyitanga n'ukwezi kose, ariko ikagera ikabura ikazamara amezi nk'3, 4, 5 itaranaboneka. Ubwo nibyo bahabwa. Ariko nabyo icyo gikombe cya sosoma ntabwo bakunze kugiha abo bafite ubwo bwandu bose, oya. Kandi muzi yuko umuntu ufite ubwandu iriya miti arayinywa rwose ikamuzahaza, ikamuca intege, ikamusaba kurya ibyo atari bubone, kuko abenshi ni abakene n'abakire. Mwumvise yuko kubona ibiryo bigoye. Ibiryo nababwiye ko ibiryo bihaza umuntu bigura hafi 8,000. Za mbuto nababwiye ko zigura agafuka karinganiye gatoya k'ibiro nka 5 na 5, sinzi ko bigeramo. Hahandi haba harimo n'imineke birimo, ariko ntabwo bihwanye, mbese igiciro ntabwo gihwanye n'ibyo uhawe. Bemereye umuturage akajya munsi y'urugo agaca imbuto agashyira umuntu we, byaba byiza kurenzaho, kuko nk'uko nabibabwiye bituma umuryango ukomeza urukundo hagati yabo. Umugabo akavuga ati banzaniye kuri ya mineke ya za nsina ndasize nteye. Ibyo byose rero bikaba byafasha umuryango gukomeza kwiyubaka. Bityo rero nk'uko nakomeje kubivuga, abarwayi b'indwara zidakira cyangwa abandi bantu bafite ubuzahare birabagora kubona imirire. Reka tuvuge noneho ko bafite indwara z'impyiko. Abafite indwara z'impyiko nabo bakeneye imirire ibasaba ibitandukanye n'ibyo gereza itanga. Abo bantu nabo baragaragara muri gereza. Muganga nabo bandikira ibiryo byihariye, ariko ibyo biryo byihariye nk'uko nakomeje kubivuga ntabwo bitangwa na gereza. Muri gahunda y'amagereza ntabwo bigeze bakora bije igamije gufasha abantu bafite indwara zidakira cyangwa abandi bakeneye ibindi bintu bita regime alimentaire spéciale. Abo ntabyo bigeze bateganya, ku buryo rero iyo bishyiriye diregiteri wa gereza ubikuye kwa muganga arakubwira ati ibi rero ntabwo babiteganyije. Atari ko ufite umuryango wawe wababwira bakohereza amafaranga. Aha rero nkabagiye nkunda kuvuga ngo imiryango yacu barahinga, barorora, bakora n'ibindi bintu bishobora kubaha umusaruro, ku buryo bagiye munsi y'urugo, bagiye mu kiraro, babona icyo bagemurira umunyururu wabo ufunze. Ariko kugeza ubu nk'uko nabibabwiye, ibyo birabujijwe ko umugore cyangwa umugabo yagemurira umuntu we akuye mu rugo iwe. Barakubwira ngo ugenda ubigurisha ibyo bintu biri iwawe, ugurisha ibyo bitoki bari kuzazana, ugurisha ibyo bijumba, uzana amafaranga, maze ujye ku mushoramari wa hano muri gereza, kuko haba abashoramari nyine ariho tugura ibi byose. Noneho wajya kuri wa mushoramari ugasanga nk'uko nabivuze kera,
irasiyo y'ibiryo byahaza umuntu iragura ibihumbi 8. Ibyo byose rero bikaba bisaba yuko umuturage abibonamo igihombo. Umuturage aravuga ati ese nagurishije inkoko yanjye bampaye ibihumbi 8. Yageze kuri gereza avuga ati ndashaka kugura inkoko yo gushyira umugabo wanjye. Ubwo ndavuga nyine wa wundi abavuga ati umugabo wanjye rwose mushimishije uyu munsi muguriye ikintu gifite ingufu. Inkoko nko kuri gereza ya Rubavu bayigutekeye igura ibihumbi 15. 15 ariko nta biherekeje birimo. Wajya gushaka rero n'ibiherekeje umutsima, ibirayi, ibitoki, ugasanga bya bindi byose bihagaze mu bihumbi 20. Ibihumbi 20 rero umuturage aravuga ati ese isake yanjye nayigurisha ibihumbi 8, yewe baransaba ibihumbi 15 kandi agakoko gatoya. Ibyo rero umuturage agahita avuga ati niba muri kayipfire, nta kindi nakora. Ibyo rero nibyo twavugaga tuti nibaho uburenganzira abaturage bakoreye mu kiraro cyabo, abandi bakore munsi y'urugo, babe bagemurira aba bantu bafite indwara zidakira, kuko nta yindi nzira yindi byo kuvuga ngo barajya kugura mu iduka rya gereza. Iduka rya gereza rirahenze, rifite ibiciro biremereye ku buryo umuturage abyumva akagira ubwoba. Kandi umuturage yamaze kubigura aravuga ati ati baba we, ati uyu muneke bangurishije 100 niko umuneke ugura hariya muri gereza ya Rubavu muri iryo duka ryabo. Ati uyu muneke bangurishije 100 iwanjye simfite birimo kuribwa n'inyoni munsi y'urugo. Ati ubu sinaye kuzana. Akareba ati ntaryo mbahaye, akaza bakaganira gusa agatahiraho. Umunyururu yambara ateza nta kantu wanzaniye ko kurya. Ati nasanze bihenze kubera kuko birahenze. Ibyo rero abashinzwe uburenganzira bwa muntu nibabiganirize abashinzwe amagereza ndetse babiganiriza n'abayobozi b'iki gihugu, kuko nkuko nababwiye kubona umuntu ufunze bamuzaniye igisheke cyahinzwe munsi y'urugo we, cyahinzwe mu kabande, gihinzwe n'umugore we cyangwa umwana we, yumva yishimye aravuga ati wa mwana aratera imbere, wa mwana azi ubwenge. Bigatuma rero ngira ngo mvuge nimusabe ababishoboye bareka aba bantu bazanira ibintu byabo bihingiye biyororeye, baba ari byo bifasha aba bantu. Ku bijyanye n'imirire rero ndagira ngo icyakora mbabwire ko ku bijyanye n'imirire, iyo umurwayi arembye cyane, ubwo ndavuga umurwayi urembye wa wundi utakibasha kurya ibigori, cyangwa umusaza utakibasha gufata ibyo bigori, kuko abasaza ibigori amenyo barashizemo, ibyo bigori birabananira kandi nta nubwo babikunda. Abasaza barareba bagahitamo kwipfira. Aha rero nkaba mvuga nti abo bantu badashoboye kurya ibigori, abo bantu bafite ingufu nkeya, n'aba leta nigomba kuba nkuko leta ibaha ibiryo abanyururu bose, niyongereho n'ako kantu k'inyongeramirire, kuko hari nababwiye ko hajya haza kasosoma ariko karaza kakamara nk'ukwezi, ubundi hakazashyira amezi nk'3 4 katari kagaruka. Kandi n'umuntu akabonye ahabwa gakeya, agakombe kakandi nabereze, kandi kagahabwa gusa umurwayi urembye cyane. Uretse rero iyo sosomo babaha yandikwa na muganga, nta wundi muntu ushobora kuvuga ngo kana kaba mu sosomo. Ariko muganga nawe, abaganga bo kuri gereza hariya bamaze kugisha inama umuyobozi wabo ubayobora mu buganga, bandika ikindi kiryo bita amadanjeri. Amadanjeri rero nayo yandikwa na muganga, ni ikiryo cyongerera ingufu abaturage bo muri gereza, kiba muri gereza niho bacyandika, muganga niho cyandika, kikaba rero gihabwa abanyururu bafite ingufu nkeya. Ingufu nkeya ni ukuvuga bazahaye, bafite ubwandu bwa sida ariko bazahaye nabo, cyangwa bafite izindi ndwara zibazahaza, cyangwa babasaza, cyangwa abandi bantu bafata ya miti nayikarishye, nabo babandikira icyo kiribwa bita amadanjeri. Amadanjeri rero ni ikiribwa gituruka ku bishyimbo. Iyo uzareba iyo batetse ibishyimbo burya hagira amazi asigaramo. Ya mazi asigaramo rero niyo bita amadanjeri. Ibyo byandikwa na muganga rero gusa, nta wundi muntu ushobora kuyabona. Ni ikiryo gikomeye cyane, ni ikiryo kisanzamura abantu bazahaye, cyangwa bafite imirire mibi, cyangwa bari muri BM ariyo body mass index iri munsi ya 17.
nibo muganga byandikira gusa icyo kiribwa cyitwa amadanjeri, ariyo mbese muri make nakita amaminwa y'ibishyimbo. Ubundi ni amaminwa y'ibishyimbo, ariko abanyururu bo bakita ngo ni amadanjeri. Kugira ngo uzakibone rero bisaba ko muganga aba yakwandikiye. Ubu rero muganga kugira ngo uzakibone arakikwandikira, hari n'abajya kumusanga akibandikire bikagorana kugira akibandikire, ariko nacyo kiri mu biryo gereza ya Rubavu iha abazahaye. Nababwiye ko babaha na sosoma. Sosoma rero barayibaha bakabongeraho n'ayo madanjeri, kuko amadanjeri rero ntabwo ajya abura, ibishyimbo babiteka buri munsi. Iyo sosoma yabuze rero basigara bahabwa amadanjeri. Buri wese aba yifuza ayo madanjeri nayo kuko atera ingufu, ariko ntabwo ari buri wese uyabona. Abazahaye rero nibo bakunze kuyahabwa, n'abasaza n'abandi bantu bafite body mass index iri munsi ya 17 nibo bahabwa icyo kiribwa, kandi kikandikwa na muganga. Muganga wenyine ni ubemerera ko bashobora kuyahabwa, nta wundi muntu ushobora kubyandikira. Ubyo rero urumva ko bibafasha bikabongerera ingufu. Titireri wenyine ni ukuvuga titireri ni umuyobozi w'ivuriro, niwe ufata umwanzuro amaze kubisabwa n'abaganga bandi bakorera muri iryo vuriro, maze titireri avuga ati nimuyamwandikire. Amaze no kumureba, ntabwo apfa kumwandikira gusa atamurebye, aramureba akareba BMI ye, akareba n'ukuntu ahagaze, yasanga kuko afite imirire mibi, rimwe na rimwe akamwandikira sosoma cyangwa akamwandikira amadanjeri gusa, ariyo maminwa nyine. Batanga igikombe, ntabwo barenze igikombe, ni igikombe buri muntu wese ahabwa. Akabimwandikira byombi, akamwandikira sosoma cyangwa akamwandikira n'amaminwa byombi, cyangwa akamwandikira kimwe muri ibyo. Cyangwa kubera ko ndabwiye ko sosoma gakunze kuba gakeya cyane, akamwandikira amadanjeri, ko amadanjeri yo ahoraho igikombe. Murumva rero muri makeya yuko abo bavandimwe bacu bakeneye izindi ntungamubiri zirenze. Nicyo gituma mpora mbasaba nti iminsi iregereje, iminsi mikuru irimo kuba, abafite abo bazi, abafite abavandimwe, abafite abazahaye nk'uko nagiye mbisobanura, nimubagire icyo mubagenera. Kandi amagereza yose afite ukuntu baboherereza udufaranga tukabafasha muri ibi byose. Nimubigerageze rero. Nababwiye ko na Bibiliya ivuga yuko mugomba kwisanisha n'imfungwa nkaho nawe mwabaye zo, akababaro zirimo mukakumva. Mu Baheburayo igice cya 13 umurongo wa 3 muhasome, uhakora ku mutima agerageze afashe abo bene wacu bari mu magereza. Nababwiye ko gereza itavangura, ntabwo reba Umuhutu, ntabwo reba Umututsi, ntabwo reba Umutwa. Ujya muri gereza gusa batareba ibyo. Namwe rero nimurebe abo bavandimwe, murebe ikibazo bafite, ntimuzarebe ibyo byose turimo gushaka ko byacika muri iki gihugu bigendera ku ivanguriro iryo ari ryo ryose. Nimubafashe murebe ko hari icyo babona muri iyi minsi mikuru. Muri make rero ikiganiro nkaba gisoreje aha, nkaba nababwiraga ngo ni umuvandimwe wanyu Dr.Niyitegeka Theoneste, umuharanizi w'uburenganzira bwa muntu, nkaba n'umuganga wabaganirizaga. Murakoze.